Uriya ninde? Muri ino minsi. Ako gisi uri indaya neza neza. Nanje. Indaya zo wananiwe na nyoko. Uzi kuba Ubona umusomyi. nyoko yarakwiruka. Sogokuru we. Ye, kanze iba uri kuja hemwe komera. Hano kinyugwaga ndaka namuhaye umwe, namuhaye umwe. Akanyihoberera. Uwa kabiri. Nyababyeyi nayitebeza nkayisubiza muri Byose bene wacu. bawambwakaziwe kumobera hari icyo bigutwaye dore. Do. Kirageze muri sonde. Ntabwo unyigwa nabi. Wowe sinkuzi. Shere wabibonye? Primande wamwumbagane wande. Wamubonye hoho? Muzihe uwakumenya nyina akabura nyina. Ubwo wahisemo nde? Wahigama mwihobera undi mwana. Umuhobera se mubiri. Ntabwo muhagije. Ndagapfusha sogokuru, nyogokuru yavutse bino mbiheruka muri 81. Icyo kiri. Byagenze ute? Ubwo rero iri tanyugwa ryawe Rirakwishe. Biranyishe mu bigenda bishya. Mugiye Se kugirira Ugiye iki? kumushyingura ari muzima? Tugiye kumushyingura apfe. Se kukigirira iki? Akagabo kanjye. Mucunda. Sheri, kwizere. Kutanyugwa. Nta muntu uri hano ngo agabe. Kutanyugwa we. Gisebe. Wari waranyanze, wari waranyanze. Uyu ni uwahe tanyitambika ugasanga nyababyeyi ndayicomoye wamamwa enda nkubwire, reba mva nkubwire, umva andari aba maso wamabyi warata nkubwire wo kubwire mbega ngombwa nangwa usabiye akabisi biranze ureba wamukubita, wamukubita ye, mukubite, mufate ugende n'umugabo Imana. Ngenda kujyana ku mazi ngomba kwigomwa agakoti kanje, ariko rero nawe uragakunda agasanga imbere y'ipataro, ariko se Ndagukunda kandi nambaye neza. Urabibona nawe ibino, ariko bishobora bake. Gisebe. Karame. Gisebe. Karame. Bite? Bite, bimeze bite? Wansuhuza. Komera sha. Umugore wanjye ufite nyashi naramugaburiye, none ukunda ateza mbabari zawe. Si ikintu cyaba kiroze umukenya. Mwanakubwiye. Nyamara umuntu akubyagiza akugira None uzi. wowe uri kunyereka izo mbavu, izo mbavu. Wamako wamako. Hano habagamo n'abasazi hano. Sheri, ndi kugusabira bikanga mu maso kagenyo. Wabiyana. Wava mu maso baby, enda enda. Gisebe, karame. Undi kubona ufite ikigore cyiza. Mani naragabuye, naragabuye. Bagikubita, gikubita ndere. Hallelujah. Kiri kuta Ntabwo tugomba. Urata wahaguruka ukagira mureke utamukuramo nyababyeyi ugasanga bagwa. Nagikuramo nyababyeyi, kubita. Ba rero ku mugore wanjye nawe ntabwo twabivuganye imbabari zawe. Reka nze nkwereke, iba witonze nkwereke. Nyereka. Reba Ariko nk'aka ubanza kantu mbwiye yanyongera. Reka nze nkwereke. Nta mabuno y'umugore wanjye nari kureba. Nze nkwereke nyine ye. Reka nze ndebe hano. Aveta, aveta. Ni igiki? Ubu nanjye pfa kuntiza uwo mbese mwandeba izo mbavu, pfa kumpereza izo mbavu, pfa kumpereza n'izo mbavu. Wafata uyu. Nanjye fata, ariko se fata uwawe. Uyu uko ari uwo wanje ubundi mugaburaga muri Fata iki. Atagutwara iki? Ajya ikintu icyo cyane. Ariko rero Icyawe ni ikiyemwa. Fata icyawe. Fata. Hereza uwanje. Hafi bari no kuna wagaru uwo ntabwo ari we wawe. None uwanjye ariyo. Nguyu, fata fata. Itanu, ariko Yajya nicyo cyane. Uyu niwe nzaje ndashobora, uyu niwe nzaje ndashobora. Hitana, hitana cyangwa fata uyu. Uwuhe? Fata ugende. Uyu ni wowe wanje kandi suri mubi katwumve. Ntabwo bamushobora, naragabuye. Singaho kandi kirabyagiye, njye narindimo mu gukuraho, ahubwo mushyiraho n'uyu. Wamukura. Nazanye abanshaboye. Wabuka wabwakazi. Akuve muvanemo nyababyeyi, mukuremo na nyababyeyi. Nushaka ibyagiye. Sishaka ubyagiye. Wamukura wabwa. Kapfa kugutabara. Narigomwe, narigomwe. Uri kuncinya wamabyi. Wamabyeyi kugutabara bebe gukuyemo nyababyeyi, none utangiye kwandayo. Kahura n'amacinya. Ni ubugoryi bwe. Tosha amagara. Ambo bose ndabatwaye rero. Uyu ntacyo ashoboye. C'est vrai, muranyemeye. Gisabe. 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 Ndabatwaye bose. Gisabe umva. Umva sha. Ndabatsindiye sha. Gisabe. Yalo. Nyababyeyi ndi kumva icitsemo kabiri. Ababyeyi irakindutseho gapfa. Aho baherutse kudoda ndi kumva hasubiwe. Jesi ko banshizemo sonde nkakira. Sandari. Pfusha amagara nagiye mu gapira utari kureba. Bari kuncinya ngo mucinye mucinye. Bagucinye iyo uza mu gapira kiba utabyibushye. Suru waruhaga igihe. Jewe nguyu namuha agatunga. Ajya uyu niwe wanje. Indagara. Uyu ushaka kongera gusaduka. Uzi kumobera nabwo. Noneho ubundi uhuraga umwanje umunwa muri wese. Icya mbere ni uko namutera data mube. Wahigamo akamube. Ehehe, sheru uremeye. Gashushuka umunwa gashushuka amara wa mabyigo. Uwawe nagaru. Nyamara muberanye nk'abari mu sanduku. Muberanye nk'abari mu sanduku. Jesi bose ko mbashoboye. Sheri natwe tubihorere. Ndi kumva ubuyungirizo buri kuzamuka. Nje ntabwo bumeneka agasonde bayikuyemo. Ubwo ni umusuzusuze. Waje urifata wa mabyigo. Wamase. Uri gusura muri aba bantu. Urampishe. Uratinyutse. Wasi kuri kuntera mu kanwa karindagira. Uratinyutse. Uvuga mwuka gwawe. Uratinyutse. Uvuga mwuka gwawe. Urifata wa mabyigo. Umva rero nawe ndamutwaye. Umujanye. Nawe uzatera kuze. Jane. Nawe uzatera kuze. Nose ubwo bubavubavu nta n'ubusozi. Iyi sayizi niyo yemewe. Nzajya mutemberana no muri hoteli. Ngahore aho sha. Reka nongere muterure. Onde wakwenda ukaneruza mwa. Hitana. Wakwenda ukaneruza. Urampa ngahe? Sayidira. Urampa ngahe? Urampa ngahe? Ndaguha ngahe? Urapfa ku 2000. Ndarusha gasi. Bibiri. None naguha umugore nka ndaguha igikoroto. Igikoroto. Umuvemo. Uraninde. Muri ino minsi. Ako gisuri ndaya neza neza. Nanje zobona niwe na nyoko. Uzi kumusoma Ubona nyoko yarakwiruka. Sogokuru we. Ye. Kanze iburi uri kujaye mwakomera. Hano kinyugwaga ndaka namuhaye umwe. Namuhaye umwe. Akanyihoberera wa kabiri. Nyababyeyi nayitebeza nkayisubiza muri bose bawambwakazi we kumobera ari icyo bigutwaye. Do. Kirageza muri sonde. Ntabwo unyigwa nabi. Wowe sinkuzi. Seri wabibonye? Bimande wantumbagane wande wamubonye hoho. Muzihe uwakumenya nyina kabura nyina. Wahigama nkihobera undi mwana. Kumuhobera se mubiri. Ntabwo muhagije. Ndagapfusha sogokuru nyogokuru yavutse bino mbiheruka muri 81. Icyo kiri. Cyagenze ute? Ubwo rero iri tanyugwa ryawe rirakwishe. Biranyishe mu bigenda bike. Mugiye kukwisha. Kugirira Mugiye kumushyingura muzima. Tugiye kumushyingura apfe. So kucugirira. Akagabo kanjye. Mucuna. Sheri kwizere. Kutanyugwa. Nta muntu uri hano ngagara. Kutanyugwa we. Gisabe wa. Gisabe. Kutanyugwa.